w'ingenzi ku buhahirane ndetse n'Uburundi muri Demokarasi ya Kongo na Uganda. Ubushobozi bwo kwikorera toni nyinshi bitewe n'amakamyo atwara ibicuruzwa hanyura buri munsi. Iyi niyo mpamvu mu mwaka w'1972 huzuye ikiraro gifite ubushobozi bwo kwikorera toni 56. Ibi bivuze ko kamyo ebyiri zitashoboraga kunyuraho icyarimwe cyangwa ngo imodoka ebyiri zihagisikanira byoroshye mu gihe umubare w'imodoka zambukiranya umupaka zo zigenda ziyongera kuva kuri 5 ku munsi mu mwaka w'1985. Ubu hakaba hambuka imodoka ziri hagati y'170 n'180 ku munsi, zimwe muri zo zikoreye hafi toni 100. Kubera ubuhahirane bukomeje kwiyongera hagati y'ibihugu by'akarere hifashishijwe uyu mupaka, u Rwanda na Tanzania byashakishijwe uburyo iki kiraro ndetse n'umupaka muri rusange byakwagurwa. Ibi byasabaga amafaranga menshi, aho igihugu cy'Ubuyapani cyemewe gutera inkunga uyu mushinga watangiye muri 2012 ugasozwa mu mpera z'umwaka ushize, utwara akayabo k'amadolari y'Amerika hafi miliyoni 32 angana na miliyari 22 z'amanyarwanda. Ibi ngo bizihutisha serivisi ku bakoresha uyu mupaka nk'uko bisobanurwa n'abashoferi batwara amakamyo. Hari igihe wazaga hano ukahatinda, kandi nkaba numvisha yari bavuga ko umuntu azajya ava hariya hakurya yacekinzwe buri kimwe cyose atari bubashe gutinda hano ahita agenda. Gusa hari n'igihe ushobora kumara amasaha 12 utarava hano, wahageze nko mu gitondo ukahava nka 2 z'umugoroba. Hata kwa madereva itakuwa ni rahisi kushughulikia dokumenti, inakuwa ni rahisi kutoka kwenye ofisi kuja ofisi. Passport inakuwa ni rahisi kugonga, sio mpaka utoe Tanzania uje ugonge huko. Ina maana kwamba ofisi zikiwa moja ni rahisi, tutakuwa tunafanya kazi kwa ushirika, sio mpaka utoe Tanzania uje ugonge huko. Ina maana kwamba ofisi zikiwa moja ni rahisi, tutakuwa tunafanya kazi kwa ushirikiano na ndio vizuri zaidi. Uyu mushinga wari urimo ibice bibiri: gukora ikiraro kigezweho gishobora kunyurwaho n'imodoka ziremereye cyane, harimo no kubaka inyubako ihuriweho n'ibihugu byombi, abakozi bo muri Gastamo, bo muri Migration, abo inzego z'umutekano. Imizigo iva mu Rwanda ijya muri Tanzania iyo irangiye gusuzumirwa hano ntabwo yongera gusuzumirwa Tanzania, cyangwa n'abagenda nabo ntibongera kongera gusaba ibyangombwa bambutse niyo baturuka hakurya nuko. Ikiraro mpuzamahanga kigezweho cya Rusumo kizarushaho korohereza u Rwanda mu bucuruzi n'ubuhahirane n'ibihugu by'akarere hamwe n'amahanga ya kure. Televiziyo Rwanda.